wakemera kwatura ibyaha ufite ubundi ukakira Yesu nk'umukiza wawe. Narongoye abahungu bagenzi banjye mbere nateraga nkanaterwa. So ndi umuntu wagwarigatanaga indimi mu bitsina no mu nyo. Ndi umuntu wakunze kubasiga utuvuta ubutinganyi mumaze imyaka icumi. Ubutinganyi rwose bwanjye bwagiye buntiranya n'abantu benshi. Ndi umwe mu bantu bagiye barongora mu gutwi no mu zuru. Ndi umwe muri ba bantu barongoranye mu kabuna kabuno karacukuka neza kamera. Uwiteka umucunguzi amaraso yawe, uwiteka muri aka kanya. Fukama mu izina rya Yesu, uwiteka muri aka kanya. Fukama mu izina rya Yesu. Niki wabwira kwiyamye urikumva Yesu ari kwa munyamakuru we? Ndakwiyamye ntago nari nagiye nakumvaga ibyavugaga cyoso nikute cyane gute Yesu umva se kamera mba kuraho kamera ikiganiro gishoje aha ngaha. Ciao ciao uzongera njye kuza kuneza intekerezo z'abakobwa gatsindwa n'agasanzwe. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi. Wakoze subscribe mu dushimira cyane. Nawe utarikora iyo ni mwanya kugira ngo uyikore ibyo ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Nibucece mu gace mwami byeshuwe ni mankokora mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane aho muri hose haba hagiye hatandukanye abadukurikirana cyangwa ababana natwe umunsi ku wundi. Ndabemera cyane, ntabwo ndi butinde, imvura igiye kugwa. Reka mbanze nkore ikiganiro cyacu. Ndi kumwe n'umukobwa muri kuriya kuri screen zacu. Uraho muraho neza. Bakuba nkwise umukobwa n'umudamu? Yego. Uri iki muri ibyo? Ndi umudamu. Umudamu w'abana bangahe? W'umwana umwe. Wibwira abantu badukurikiye noneho utangira unabasuhuza. Murakoze kuri Sawa Sawa. Nitwa Kerema. Yego. Ntabwo ari uko bivuga, nitwa Kerema naturutse aha. Ndi umudamu w'umwana umwe, mfite umugabo gutya na gutya mvuka mu bantu. Yego, ndi umufiyemeri, mfite umwana umwe, naturutse Remera munsi ya stade. Yego, ubusanzwe amazina yanjye abantu benshi banzi kuri Clementine. Hari byinshi tugiye kuganira, ntabwo turi butinde cyane, turarasa ku ntego kugira ngo imvura itadusanga aha ngaha tutarakora iki kiganiro. Wamamagaye umbwira ko ushaka ko nzaguhuza na shitani cyangwa satani uriya w'umutinganyi. Ni iki uzaniye abantu ba Sawa Sawa cyangwa abanyarwanda muri rusange cyangwa abarundi cyangwa abumva ururimi rw'ikinyarwanda? Njyewe naramubonye mbona ko ari satani koko nk'uko izina rye ribivuga. Nifuza kuba namusengera ngakizwe, yakire Yesu nk'umwami n'umukiza we, nawe ahinduke tuzabashe gukomezanya urugendo rujya mu ijuru. Yego. Okay, urakoze cyane. Kandi iyo message nta muntu utayitanga cyangwa utabyumva. Sitani namuhamagaye ku bantu badukurikiye kuri Sawa Sawa. Reka mubazane agenze mu kanya ntange ikiganiro mvuga ntaza dutangamo kugira ngo ntaze n'ibyo ari byo mu kanya. Noneho aze twegere tuganire. Ubuse ndashaka kutubwire, uje kumuganiriza, uje kumugira inama, uje nkandi? Mbere na mbere ntabwo wasengera umuntu utamugiriye inama. Nje kubanza kumugira inama, ubundi nimara kumugira inama ubundi musengere. Burya iyo umuntu umugiriye inama ukagerekaho isengesho hari ikintu bimara. Yego, murakoze. Okay, Imana ishimwe cyane. Ndumva uciyemo. Ubwo byanga bitunda ariko gahunda yacu ntiyo ducika intege. Alo, yego. Satani ugeze hehe? Yes, my boss, ndi hano hafi ku nganji, ndi hano hafi y'igikondo. Igikondo natwe niho turi. Noneho shakikize gahunda twahanye y'ikiganiro se wari wanyemereye ko turi gukorana ikiganiro. Amasaha yageze kandi ndabona imvura igiye kugwa. Oya, abanyamakuru ndabazi, mugira injuga nyinshi. Abanyamakuru musigaye mwarabaye abatekamitwe. Kumuza na ba bantu badafite icyo bimariye, babandi bacuruza injugu zo ku mihanda, babandi ngwino umva, ngwino uvugishe Dumba, ngwino uvugishe Dumba. Aragushaka kuri telefone. Atu nimba ari Dumba kabisa, aho ndaza rwose. Ubwo wasanga ari sheri wanjye, reka nze nimba ari Dumba koko. Sawa Sawa, urahita hamwe tujye dukunda gukora ibiganiro. Sawa rwose, kuzamuka rwose nibye kabisa. Arasaza umuhungu ndagasha ngo nimba ari Dumba ngo araje yirukanka. None se iyo umuhungu akunda umuhungu mugenzi we ubifata gute cyangwa ubyumva gute? Njyewe nk'uko bisanzwe mba numva ari ubutinganyi kandi nkumva ari icyaha gikomeye. Ubwo rero
bidatinze anyemereye ndiye shaka kamera hari dore kuntu yaje n'izina ry'Imana mu izina rya Yesu toka satani Yesu we re ukuntu aje zata beze vuye yampaye nka data uvuye he wango yes na mvuye na indi hano hafi gikondo nese kwambaye gutya mana eh aho tuvugana bana nimvuye kwitunganya Je wambaye gutya eh je nambaye gutya yega ndi mu rugo ni nabwo nkibyuka rwose ubu ngubu ni gutya nyene nari ndyamye bavuze dumba urasara dumba rwose amabere se ko ndebayituneze eh ndagasugira rwose urabona ko ntana bitarana korwaho umuntu rero bite wa mukobwa amakuru So, no kuvuga ngo abakobwa ngiyewe ntago njya mpuzana nabo santima zanje ntago zijya zironiza abakobwa sibyo cyane ko ari ibintu bizwi n'isi yose cyangwa bizwi n'abantu muri rubanda muri rusange nzi neza ko atari ubwa mbere nawe duhuye nawe urabizi hagati aho ngaho ikintu gitumye umpamagara ukarinda umbeshya ngo ni dumba uje cyangwa arahari ni reka twa gutinda dumba ntawe uri hano uyu mukobwa cyangwa uyu mudamu yifuje kuba yaganira nawe reka tumuhe ijambo ubundi akubwira kari ku mutima we yego murakoze icya mbere nabanza kwaza satani ubundi kubutebutse nuko ari wumvishe kari dumba cyangwa nuko nubundi ukunda kirose so icyo kibazo mbakije ni cy'ubwana ariko nta cyatuma nta gusubiza dumba amaze kujya mu itangazamakuru ari ibintu bizwi ko mukunda kandi ndi umugore we byumvikana sibyo ariko ubu tuvugana so ndi umugore we nk'uko nyine nawe ubyumvise kandi nzinze kwita abadumba ndamukunda cyane cyane ko namukundiye iminwa myiza amaribori meza rwose yorohereje usosereye nk'ubuki cyane ko dumba afite umubiri ugira gutyo utitima niyo mpamvu umubiri rwose uruhara n'uruhara uruhara rwose rurimo amavangingo ni nayo mpamvu mukunda burya rero ntago ari ngombwa kwinjira mu buzima bwanjye ndabibone koko niko gukunda zimeze reka twa gutinda ngaho umwanya n'uwawe na shitani nk'uko avuze ati ndashaka kuganira nawe Okay. Njewe nagufasha mikoro. Okay. Nagira ngo njye mubaze. Byaba byiza nabonye yuko kambivuge mbyeruye. Nabonye yuko akoze cyo cyo bwangu bivuge weruye. Ufite ubwoba nimba koko warasabye umunyamakuru kumuza nange ndi satani kayo si nkuko bizwi nkuko bivugwa sibyo ariko se ubutinganye bwanje bukure bahiki banze umbwire ndakubaza ikibazo cyane tumuye ijambo we nifite ijambo yego yego ijambo ry'Imana riravuga ngo muyobore muyobore inama zanjye zaguye kuba rero nabona umusore nk'uyu mwiza ngamubona yaraguye kuba namwegura nagare ikintu cyaguye he amabere yange aracyagaze ntacyari isugi bwo uvuze ko waguye bwawe wowe bwawe wowe ubwe ni wowe waguye kuba rero namwegura tugakomezanya inzira y'urugendo ndumva nta kibazo kirimo ahubwo oya nabyo guteretana ngende umumama kandi kubona ari umusore ejo yakaguka akavamo umuryango mwiza ejo akavamo umuryango mwiza rero kuba yakizwa akareka ubutinganye akaba yakundana n'undi mukobwa bakaba ejo babyara bakororoka nk'uko bibiliya ibivuga ntabwo byaba ari ikibazo anyemereye rero tugira kwemereye anyemereye rero na muganiriza nko ku ijambo ry'Imana gatoya ubundi nkana muherekeje amasengesho ubundi agakizwa pe okay uretse ibyo bintu kuvuga ubundi ko reka ugiye nakora iki mu buzima busanzwe banze umbwire kuko nago kungiraho cyo kumfatisha kuza wewe wenyobeyeho ntago byaguhira nge ntago ndi muri bene baba ndi babuze icyo bakora nge ndi umuntu uri update uri plan with icyo ndico kuba ndumutinganye ndumutinganye we ntacyo bikoraho none se wewe ukora iki mu buzima busanzwe Okay. Nese wigeze usoma mu ijambo ry'Imana bibiri urayemera handitse ngo iki nko mu Baroma nko mu Baroma ibice birindwi umurongo waho wa gatandatu haravuga ngo muganduke rebe muhariya ngo muganduke muganduke none nimba abagore bagomba kugandukira abagabo none uyu akaba ari umugabo nawe uteretwa n'undi mugabo ubwo abayumva amaherezo arayahe n'izukuri abayumva amaherezo arayahe ngo reba nk'ubu yambaye isutiye umva ari kugenda mu ngendo z'abakobwa bo muri iyi minsi okay imvura iri kugwa kugira ngo imvite dusanga aha ngaha tusoze ikiganiro cyacu ni iki ngo wifuza reka reka amasengesho yawe
yajyane hariya mu kabande ayo masengesho yawe nimba reka gusengere reka ngusengere masengesho yawe yamaze guteshwa gakiri imbere zanje reka gusengere none si ni kuvuga nibiki ubaha twubaha kanya abona huye nabomba nabambitse pampa nabasize tuvuta mbana barumana baroboye rwose nabakubisa gafira wuni kakanya amerika rwose reka gusengere ni urasengera se gutese sibyo ubwo uri muri bene babakobwa babuze ico bakora ngo wasanga nawe ubwo nawe wasanga uri babakobwa bitango ni bajuwa yeze imana ishobora kumukoreramo ugasanga urahindutse ni bade queen of the beach baba ndi twita imana ishobora kumukoreramo ugasanga urahindutse bamwe birongoza za boro zimeze nk'izabagabo bya bindi twita igitsina gabo sibyo kugira ngo bikunde ubushuhe bushire nawe rero ntibyakunda nimba wankunda sata wadufashe se basi akora ka gusengera ikindi kindi gihe uzaje umenye ibyawe nuko azaje usengera amasengesho yawe akakanya yasubize mu kabandi ntaga amasengesho yawe yakora nzemera usengere nawe reka gusengere reka gusengere ihangane ureka gusengere saba ngo ariko imana ishobora kwamukoreye nasenge twumva ayo amasengesho ye yapfukama ubaho imana dusaha eh tujye kwifotoza wowe data twese uri mwijo ese kamera wagiye usenga nk'umuntu byanyabye uri gusenga uri proud uri proud ijambo ry'Imana oya nakiba none se uri muri bene abandi bene bari bigize abapasteri basenga ubusa basenga ibigirwa by'Imana ese gusengera oya bakora mu mutwe ntago bakora oya ndakora aho nshaka nakibazo reka ngusengere uri kunkare uri kutuma nshuha gyewe nsambana n'abagabo bagenzi banje ntago nje nsambana n'abakobwa ubundi reka gusengere usubundi bakwitana Ikizina byihorere icyambere nuko ugomba kwakira Yesu nk'umukiza wawe wakemera kwatura ibyaha ufite ubundi ukakira Yesu nk'umukiza wawe narongo yabahungu bagenzi banje mbere nateraga nkanaterwa so ndi umuntu wagwari gatanaga indimi mu bitsina no mu nyo ndi umuntu wakunze kubasiga utuvuta umubutinganye mumaze imyaka icumi ubutinganye rwose bwanjye bwagiye bunteranya n'abantu benshi ndi umwe mu bantu bagiye barongora mu gutwi no mu zuru ndi umwe muri ba bantu barongoranye mu kabuna kabuno karacukuka neza kamera nk'igishanga cya kisa amaferiyeri wihariye byarageye reka gusengere nta byatuge rwose mbwira humiriza turagushimye Uwiteka Mana yacu tugushimiye ko wongeye kubana natwe muri aka kanya tugushimiye ko data wemeye kuvugana na bene data Uwiteka waravuze ngo wanga icyaha niwanga umunyacyaha ariko Uwiteka muri aka kanya nkweretse uyu mwana w'umuhungu ngo yitwa Satani Uwiteka ndakwinginze ngo umukureho izina ry'igisuzuguriro Uwiteka umwite umwana wawe Uwiteka umucunguza amaraso yawe Uwiteka muri aka kanya fukama mu izina rya Yesu Uwiteka muri aka kanya fukama mu izina rya Yesu Uwiteka muri aka kanya ndakwinginze ngo wururukire kubana n'uyu mwana w'umuhungu Uwiteka umukobwa atangiye kurengera neza atabaga gusenga ari mu bushuhe akeneye guhura n'abagabo muri bene babandi birongoza intoki n'amavide mu izina rya Yesu toka Satani mu izina rya Yesu twamaganye abadayimoni mu izina rya Yesu Uwiteka nyiringabo we girira neza uyu mwana w'umuhungu Uwiteka umukure mu byaha Uwiteka ujye kuhagiza amaraso yawe Uwiteka tugakizwa kandi tukera tukaba dede Uwiteka ndakwinginze abanyamitwera amasengesho ye ndikumva nta kintu na kimwe avuze ndikumva no masengesho ye nta gaciro ubundi sasenga mu izina rya Yesu asenga iby'ukuri Wese muri bene babandi basenga ibigirwa mana amasengesho ndakwinginze ngo bumba uri kumva no masengesho yafite wowe wabumbye umunwa w'Intare Daniel nizimu umukozi wa nizimu bega amasengesho we yisirashaje koko yisirashaje Satubona utararanye ntago ngenza ntago njya amasengesho yankoraho ndekura ahubwo winira ni sesemi hakuru umukobwa asenga mu biki usenga iki usenga iki wewe gana kwiyamye mu izina rya Yesu kuzo mundi gusengesha umuntu yasase afite namabere mu izina rya Yesu sugi ngomba kuzajya mu n'abagabo bakayakora bakayakaresa turumvikana winira ni sesemi toka taragi mu izina rya Yesu mba yagiye se kusengiye umuntu akabaye afite abadayimoni benshi cyane urabona wamushobora kuko imana umva imana niba ariyo yo kumanura ukuboko kwayo umukoreho pe mwese reka nkubaza agiye ndashaka kukubaza ibibazo nka bibiri nkasaza iki kiganiro njyewe ubundi usanzwe usengera abantu cyangwa nuko wabonye satani ibyo akora uravuga ati simbyishimye reka nze imana igukorera muza kumusengera urakoze cyane ndasenga ariko sinjya nsenga ku buryo bijya ku mbuga nkoranyambaga yego nshobora gusengera nk'umurwayi ikindi ukora ni iki
kindi nkora ndirimba indirimbo z'Imana yego uradufasha gatoya nubwo igihe kiri kudufata mu ndirimbo z'Imana turimbiremo nk'indirimbo nk'ebyiri duhite dusoza kandi kindi hari n'ubutumwa uri butange dusoze ikiganiro cyacu abanashitana baturaniye ubwo nta kundi nyine yego icya mbere hari indirimbo mfite yitwa Ivana kure naba ariyo meraho nta kibazo yego mfata mikoro yego twagiye nyine ndagufatira nta kibazo reka mbaho umuburo yemwe bakozi mwese cyane cyane abakora akazi ko mu rugo mwihanganira imvune ndetse n'ibyo bibazo ejo siko bizaba muzaba bakomeye Ivana kure yemwe n'ukuri Ivana kure bikugutera ubwoba murako kazi ukora Ivana kure yemwe n'ukuri Ivana kure bikugutera ubwoba murako kazi ukora nubona ko bukeye ujye ushima uwo mwami umuhe icyubahiro uvuga uti amena hari benshi mungana bavuye mu mubiri ariko wowe urimo ngaho shima umukiza Ivana kure yemwe n'ukuri Ivana kure bikugutera ubwoba murako kazi ukora ok ntabwo nguciye mu ijambo wenda tuzafata igihe cyo kugutumira tugaragarize impano yawe ufite yo kuririmba ndetse no gusengera abantu byinshi tuzabikubaza ugarutse kubera ko igihe ni gitoya kandi murabona ko ikirere cyahindutse kandi n'imvura iri kugwa reka message ya nyuma cyangwa niki wabwira ndakwiyamye urukumva yusare kwa munyamakuru we ndakwiyamye ntago nari nagiye nakumvaga ibyavugaga urimo kumubwira ngo azajya kunshuruza muri Amerika muri mu bugambane ndakwiyamye ntukazajya unteza zino ngegera z'abakobwa nimba nawe wicuruza uzabimbwire turumvikana wewe uraza kuza bigira umuntu w'umusenzi ngo urasenga usenga ufite amabere ntandukanye nawe umbwira ngo ufite amabere turumvikana uzajya umbabara ndakwiyamye ugende usambane na za mbabo zo ku mihanda usambane n'abanyonzi n'abamotari ndakwiyamye turumvikana cyoso Kamera, umvas. Inkuru nyinshi shaje muramuki.